Message ko wafashe ideni kuri banki, amafaranga ukayatanga, noneho bizagenda bite? N'imyaka twahinze yararumbye, tuzabigenza gute kugira ngo wishyure? Shasha, njye nsigaye mbona n'ibintu byarancanze kwe. Njye umutwe umaze kumbana idegede pe, nta n'ibintu ngigitekereza nsigaye Ubu koko pe, urambwira ngo umeze nk'idegede. Umugabo nayo nzi ko bakaba babitekerereza urugo, none ngo umutwe ngo ni nk'idegede. Shasha, sérieux, byancanze. Nyamara ahubwo ino nzu dushobora kuyigurisha nubwo twari twarabyanze. Ngo kugira gute? Dushobora kurangira tuyigurishije. Mu bintu utekereza rero, reka mbanze nkubwire, nkubwize n'ukuri: kugurisha inzu bivemo, ushake ikindi. Wagurisha amatungo, ukagurisha na ya hene, ariko inzu Ariko chérie, nawe mfite igitekerezo. Waretse tukagurisha ka kabanza k'iwanyu ufite iwanyu, kakadufasha kwikura muri kino kibazo? Tekerezaho mbwira. Ubu ngende ngurisha ubutaka bwanjye? Ariko nanjye maze iminsi mbitekerezaho, ahubwo nuko ntigeze mbikubwira. Nanjye nzajyayo, ariko nawe ntuzasigare ubusa, uzasigare ushakisha utundi twakongeramo. Nshobora no kubona umuguzi akampa makeya, nkahita mbireka nkashaka umuntu twaguze. Ariko ugiye gushaka nyine umukiriya ukagura? Ngiye kugenda nshakishe ndebe ko mubona. Ubwo nimubona, ariko nibamena ntabwo nzakigurisha. Chéri, ubu ngubu ndagiye rero, kandi nawe ntuzarangare, uzasigare nyine ushakisha aho wakura ibindi biceri bike. Nta kibazo, nanjye ngiye gusigara nekenika. Ugenda kandi ugire urugendo rwiza. Bye. Bye. Ndagukunda kandi nizere ko bizacamo kure, sibyo? Reka tubyizere gutyo. Okay, ngaho. Ntawamenya. Basi, ugire urugendo rwiza. Se nta nubwo umerekeza? Oya chérie, waze basi ngukunda hano ndi gutekereza kure. Genda basi, genda. Ndazi kuguhamagara. Wiyiteho. Yego kandi. Wenda ndagukunda. Nanjye ndagukunda.